twishimiye kuganira namwe abakurikira God TV show. Twishimiye kubana namwe muri iki kiganiro kuko tuzajya tunyuzaho ikiganiro muzajya mubonamo indirimbo z'Imana ndetse n'ijambo ry'Imana gifite umutwe ya uvuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwebwe rigwiriye. Iri ni ijambo tubona mu Bakolosayi ibice byabo bitatu ku murongo wa 16. Reka tubasome. Haravuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose, mwigishanye, muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmbirana Imana ishimwe mu mitima yanyu. Niwa ngo muri iki kiganiro cya gospel muzajya musangamo indirimbo duhumurizanye ndetse musangemo ijambo ry'Imana kugira ngo abakristo tugomba kwiga ijambo ry'Imana kugira ngo abakristo bakure bageze ku rwego rwiza kuko murabizi mwese ikigero cy'umukristo wo gukura ikigero ni Kristo. Niwa ngo gukura kwacu dukura umunsi ku wundi kugera igihe Kristo azagarukira gutwara itorero. Uyu munsi rero twabahitiyemo ikiganiro, uyu ni umutwe w'ikiganiro niwo muzajya mukurikira. Ariko ikiganiro twabatiyemo uyu munsi turashaka kuganira ku itorero, inkomere ziboneka mu itorero. Inkomere ziboneka mu itorero, ndagira ngo mbere yuko twinjiramo nababwiraga umutwe w'ikiganiro, reka tumanze dusenge Imana. Mana Data wa twese uri mu ijuru, tugushimiye ko wabanye natwe ukaturinda iminsi yose yatambutse, utugirira neza kugeza kuri uyu munsi turi bazima, izina ryawe ryera rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ko tujye gusangira amagambo yawe ndetse n'abadukurikiye bose mu mpande enye zitandukanye, kandi uko niko ijambo ryawe rivuga. Kristo yabwiye intumwa arazibwira ngo mugende mu mahanga yose mubwirize, muhindure abaremwe abigishwa banjye, ndetse babatiza mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera, kandi ndi kumwe namwe kugera ku mpera z'isi. Turasenze kugira ngo ibyo tugiye kuganira hano bitubere umumaro kandi bitugirire umumaro, ndetse tugiye kubikora kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ndabashimiye mwese abakurikiye God Show TV, aho muzajya mudusanga mu gice kivuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwebwe rigwiriye, ariryo jambo twabonye hano mu Bakolosayi 3:16. Nababwiye ko uyu munsi tugiye kuganira ku nkomere. Dusanga hehe mu rusengero? Reka dusome ijambo ry'Imana dukoresha icyanditswe. Turajya hariya mu gitabo cya Yakobo, niho turi buze gusanga aya magambo yacu, niho tugiye kujya gusoma. Hano mu gitabo cya Yakobo niho turi busome mu bice byaho bibiri. Turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere, Yakobo ibice bibiri. Turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere. Reka dusome ijambo ry'Imana, kadusome mu izina rya Yesu. Bene Data, kwizera kwanyu mwizera umwami wacu Yesu Kristo w'icyubahiro ntikube kurobanura abantu ku butoni. Ntihakagire umuntu uza mu iteraniro ryanyu yambaye impeta y'izahabu n'imyenda y'akataraboneka, akinjira n'umukene wambaye ubushwambagara, namwe mukita ku wambaye imyenda y'akataraboneka mukamubwira muti mwicare aha heza. Nababwiye ko tuganira ku nkomere, inkomere dusanga mu rusengero. Inkomere dusanga mu rusengero ziterwa n'ibintu bimwe n'ibindi, tugira ngo tuze kugira gute gusobanura hano turimo kuganira muri iki kiganiro cyacu. Icya mbere gitera inkomere mu rusengero nicyo twita favoritisme, cyangwa se icyo twita distinction de classe sociale. Niwo ngo igihe abitorero batari bafata abantu kimwe ngo bafate umukene bafate n'umukire, bose bumve ko ari abantu bagiye mu bwami bwo mu ijuru. Igihe aba bantu batari bagiriye umutima cyane, turaza gutunga wenda urutoki muri leadership mu bayobozi naha. Izi nkomere rero zituruka hehe? Muri kwa kudafata abantu
kimwe aha niho haturuka inkomere ikindi cyakabiri gituma mu itorero dusangamo inkomere zitandukanye ni inyigisho z'ibinyoma kuko muri iki gihe tugezemo inyigisho nyinshi dusanga ari inyigisho zibwira abantu ubuhanuzi zibwira abantu ibitangaza bitandukanye ariko Kristo yatanze urugero rwiza hariya muri Matayo 28 igice cya 18 kuzamura atuma intumwa ze ntabwo yigeze abatuma kujya gukora ibimenyetso n'ibitangaza yarababwiye ngo mugende muhindure abaremwe bose abigishwa banje mubigisha kwitondera ibyo nagenze gute nababwiye kandi mubabatiza mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera kandi ndore ndi kumwe namwe kugera kumpera y'isi none ngo yabatumye kujya guhindura abateyisi abatuye mu isi kubahinduza ijambo ry'Imana bishaka kuvuga ko ibimenyetso n'ibitangaza ibimenyetso n'ibitangaza bihamwa n'ijambo ry'Imana niryo ribihamya ariko iyo urebye mu gihe tugezemo uzasanga abantu biruka bajyanywe n'iki no gushaka iki ubuhanuzi ngo iki Imana yavuze ngo uko byagenze burira imisozi bagiye gushaka abahanuzi ntago ariko byagakwiye kuba kuko na Bibiliya ijambo ry'Imana dusoma ritubwira ibi ibizabaho ntabwo ari ubuhanuzi gusa butubwira ibizabaho ndetse na Bibiliya ijambo ry'Imana ritubwira ibizagenza gute ibizabaho ahangaha rero zahasanga abantu b'ubwoko butandukanye kuko iyo twigisha abigisha turimo abantu batandukanye hari abambere abigisha b'ibinyoma ntabwo ari abaswa ndetse ni n'abahanga cyane impamvu ni iyihe ni ukubera ko bagoreka abenshi bagoreka ibintu bagenje gute bazi icyo bakora niki bafata inyigisho bagakuramo ukuri bagasigara ibisheshenga abantu bibabwira ibitangaza bibabwira ibintu bidasanzwe kandi izi nyigisho dusanga zaratangiye mu 1000 na mbere zari zihari ariko aho zatangiye neza ni mu 1945 zizanywe n'umugabo bitaga Jimmy Buck yavugaga ko afite inyundo imenagura umuvumo imenagura ubukene ariko nyuma yaho yaje guhura n'ikibazo ararwara amaze kurwara ndetse nyuma yaho niko amateka tubwira nyuma yo kurwara ndetse aza no gufungwa ariko ngo afunzwe Imana iza kumusanga muri gereza iramubwira ngo ibintu wigishije ntabwo ari byo warabeshye iramubwira ngo ningufungura uzagende ibyo nibyo yabonye mu iyerekwa Imana imusanga muri gereza iramubwira ngo ningufungura uzagende ubwira abantu iki ukuri amaze gufungurwa amateka yatubwira ko yariza amarira menshi icyatumye arira amarira menshi niki ngo nuko aho yahagaze abesha abantu ntago yari kugira amahirwe yo kongera kuhagarara ababwiza ukuri naho yanditse igitabo kivuga ngo I was wrong bivuga ko mbere yarabeshaga rero aha hantu twavuze ibintu bibiri ndetse ari cyo navuze haruguru bita distinction de race de race sociale ndetse hari n'icyo twita favoritisme favoritisme ni ukubera ugasanga mu rusengero niba ari korali ugasanga abantu ntago babafata kimwe niba sara badiakoni ntago bafatwa kimwe iki ngiki kibitera niki ni hagati y'abakene niki n'abakire impamvu ni iyi uzasanga ndetse n'impamvu ibyaha byinjira mu itorero bituruka kuri iki kintu twita favoritisme kubera impamvu ni iyi uzasanga nk'umuntu mu itorero akomeye afite amafaranga ari umukire ndetse ku buryo ashobora kuguriza n'itorero amafaranga yo kubaka urusengero ngo uyu muntu yaguye mu cyaha biba bikomeye kugira ngo bamushyire inyuma y'itorero kubera ko itorero arifitiye iki arifitiye umumaro kandi iki gihe bamubonye mu cyaha ntashyirwa inyuma y'itorero kubera ya mafaranga bwa bukire wa mumara afite itorero nuko ngo nabo hasi babakene havamo iki havamo inkomere kugira ngo inkomere rero zikire cyangwa se kugira ngo tugire insengero nzima zitarimo inkomere z'uburyo butandukanye ni ukwigisha ijambo rizima Yesu yabwiye intumwa zarazibwira ngo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura nta ikintu kibatura umuntu nta kindi ni inyigisho nzima ndagira ngo tuze no kureba hano tuze gusoma hano mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana rwandiko rwa mbere rwa Yohana turaza gusoma mu bice byaho bine duhereye ku murongo wa mbere haratubwira ngo bakunda bakundwa ntimwizere imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku mana kuko
abahanuzi b'ibinyoma benshi bazaduka bazaza mu isi. Iki aba ari cyo kibamenyesha umwuka w'Imana, umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri niwo uvuye ku Mana. Ariko umwuka wose utavuga Yesu atyo, utavuga Yesu utyo, ntiwavuye ku Mana, ahubwo ni umwuka wa Antikristo. Uwo mwumvise ko azaza kandi none amaze kugera mu isi. Iki cyanditswe kirashaka kuvuga iki? Nababwiye ngo inyigisho z'ibinyoma. Inyigisho z'ibinyoma nababwiye ko zituruka ahantu hatandukanye, hari n'igihe wenda abantu bazitiranya. Rero ngo inyigisho z'ibinyoma abenshi abari abahanga baba barize barasomye, ahubwo bitewe n'icyo bakeneye ndetse n'intego bashaka kugeraho. Nicyo gituma bafata ijambo ry'Imana bagakuramo ukuri, bagasigamo ibisheshenga abantu, bagasigamo ibibesha abantu. Ugasanga umuntu ari kuvuga ngo ngwino wakire igitangaza cyawe, ngwino urebe ibitangaza birakomeye. Ugasanga abantu barirukana abadayimoni kuva ku munsi wa mbere kugera icyumweru kirangiye, buri munsi ngo barimo barirukanamo abantu abadayimoni. Ariko Yohana aratuburira neza, aratubwira ngo tumenye kumwuka. Imyuka yose idaturuka hehe? Kuma. Impamvu yatuburiye nuko imyuka ituruka ahantu hatandukanye. Hari ituruka ku Mana, hari n'ituruka kuri Satani. Wenda twatanga urugero nko mu bami ba mbere 18 na 17. Iki cyari igihe cya Eliya. Igihe cya Eliya cyari igihe gikomeye. Eliya ari umuhanuzi, ndetse cyari igihe ibigirwamana byari birimo byinjira, harimo abarimu badakijijwe nibo bashayishaga cyane bakagenda bakora ibizira, kugeza igihe umwami Ahabu yafashe umugore w'umunyamahanga. Ntabwo ndivuze nicyo gihe Imana yari yabategekeye, ariko ngo icyo gihe cyegereje. Danyeli kuko yabonaga bene wabo bibereye mu binezeza, bibereye mu bigirwamana, ibyo gutaha ngo bajye kubaka urusengero rw'i Yerusalemu bitabarimo, Danyeli ngo bituma ashakisha Imana. Yakoze ibintu bibiri: icya mbere yakoze kwiyiriza ubusa, icya kabiri akoresha gusoma. Abantu bategereje Kristo, abantu bategereje ubugingo buhoraho, abantu bategereje kuzamubona agaruka ku bicu, ni ibintu bibiri bigomba kutugenga. Icya mbere ni ugusenga, ni ukwiyiriza ubusa. Icya gatatu ni ugusoma ijambo ry'Imana kugira ngo tudateraganwa n'imiraba y'inyigisho z'ibinyoma zituruka hirya no hino. Turabashimiye kandi tuzajya tubagezaho ijambo ry'Imana, ndetse tuzaganira ku bintu bitandukanye. Tuzaganira ku masengesho, tuzaganira ku bitabo by'ubuhanuzi, tuzajya tubagezaho ijambo ry'Imana ritandukanye. Ahubwo uyu munsi nagiraga ngo tuganire kuri ibi, tuganire ku mfatizo. Ikintu umukristo agomba kugenderaho ni iki? Aho umukristo agomba gutinda ni hehe? Ni ugusoma ijambo ry'Imana. Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha. Iki nicyo twari twabateguriye umunsi wa none kugira ngo tukiganireho. Reka tuze gusoza dusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu tugushimiye ko wabanye natwe muri iki kiganiro. Dusenge abazumva aya magambo yawe ndetse ku mpera z'isi hirya no hino, kugira ngo aya magambo azabahindure, aya magambo yawe azabayobore kandi azabashyitse mu bugingo buhoraho. Tubisenze mu izina rya Kristo Yesu, amen. Imana ibahereze umugisha. Evangeliste Havugimana Rodrigues, ndetse nkaba ndi n'umwarimu mu mashuri ya Bibiliya. Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu. Amen.